Hano ni kuri printer. Iyo muhuye. Twari turi kumwe, noneho bakajya birukira hirya bamaze kumenya ko afite dan zingahe. Eshatu. Yambwiye ko afite eshatu, ngo ayimazeho imyaka 8. Iyo dan ya gatatu. Narabwiye ati: "Rero Bazili, ndashaka kujya nawe y'umukara tukajya muri dojo." Ayibonye na dan ya mbere ayibonye muri za 97 gutya na Ushaka gatanu. kujya muri dojo. Ndashaka kujya muri dojo njye na Bazili. Ushaka gushyiraho umwana. Njya guhita. Bazatuze RDK njye nkwereke. N'ubundi afite za dojo no muri Amerika. Mbanze mugarike hari RDK. Reka, reka, reka. Tujye kwiyakira nyuma, ariko namugaritse hari iri kubara. Uzaganire na baki ubabaze atari koko nabonye umuntu witwa Ese yabasha gi? Ntabwo yamubasha. Nushaka dutegure Sinzi intambara. wabasha undi, ariko ni generation imwe. Gi arakora buri munsi rurangayire gi. Gusa icyo nzi cyo nuko n'ubundi- Aba arekura imigeri ifite. Oya, nawe arayirekura buriya yamuhitana. Njye nashyira na betinga kuri Bazili. Gusa nzi ko umwe ari Tight. fit cyane ku mugeri, undi ku gipfunsi. Gi ko mutinya. Barampoisonne. Gi Bararoze, eh? Ngo hari abajura bigeze kurira igipangu cye bageramo Yaratinyutse. indani. Ubuvuzi by'abajura hari uwarayuje ariko twamutesheje. Umuhungu wanjye Aritiri niwe wabyumvise. Aramubwira ati: "We." Yerura dufite intuze, hari muhini dufite hariya mu rugo ameze nk'indembo. Arawegura, ndamurumva umuntu mu cyumba kindi, ndamubaza nti: "Ese uri mu biki?" Aravuga ati: "Hari umujura hanze." Nawe se wari urihe wowe? Kinari ndyamye. Uheze. Mu cyumba cyacu. Marakana. Ntabwo Oya, wamwumvaga. mu rugo. Ubu Wowe bireba. ntabwo We wamwumvaga. ntabwo nabirebaga, urumva turu yabyutse. We ni wowe iwanyu. wumvaga umuntu ari muri sa Yegura, wumva yegura umuntu. umuhini. Wowe se? We. Arite. Ukumva nanjye mba ndakangutse, baza: "Uri mu biki ko numva uri kugenda inzu aya Ubwo wese masaha?" uri kujya kureba Avuga iki? ati: "Hari umujura koko." Mbyutse mpita numva ari mu gikoni hanze. Wegura umuhini nawe. Reka, ahubwo narebye niba hafunze neza, yahise asimbuka igipangu. Mukoze mu gihe Aritire Umwana afataga umuhini kujya guhashya umujura, Regis we yaterekagaho izindi ngufuri. Ibintu by'amakuvureri. Regis ashyiragaho izindi ngufuri. Babyanika. Baratesha, umuzamu yaratesheje wabo. Uzashyireho rero bya nuze za senyenge zo hejuru. Ahubwo. Ziriho icyo ziriho none ziriho ahantu yanyuze, nicyo cyancanze. Ziriho. Yiza kwiyubaka. Umumotari Mbese yarankozeho. nturabibona uri kuza uzareba ziriho kandi niho yanyuze. Harya hepfo. Ni igisambo. Umumotari igihe Ariko ikintu yarankozeho. natekereje, yanyuze buriya hejuru y'andi mazu. Anyura hejuru y'inzu. Cyane. Bigeze kwiba nziko w'umureye nawe baciye hejuru y'inzu. Ikinze igipangu asanga bamwibye kandi hatapfuye ku gipangu, ahubwo baciye inyuma y'inzu. Hari ukuntu inzu ziba zifatanye ari nyinshi. Ehe, niko rero natwe bimeze. Ko ngo buriya ngo bambara ibi, bafata ikiringiti bakacyambara nk'inkweto, bakagikoramo nk'inkweto. Ku buryo akandagiraho Bakagitosa. n'ubyuma. Baragitosa, noneho akakizingira ku kirenge, urumva, akagenda yitwaje amazi, noneho yamara kuma akongera agasukamo. Ubwo amashuka yari atwaye n'amakuvureri yagiye abita umugenda, abaturanyi barabiduhaye. Agenda akandagira ku nzu, rero bikarangira ageze ku nzu ashaka. Ese umuntu bita Matici nawe ni umwaka ushize ra bagize gutya baba baramwinjiranye. Amahirwe ye yari yagasomye. Urabona bagasomye, hari ukuntu ubyuka kenshi wikoza hariya. Ariko iyo usinziriye uba ugiye. Noneho Ibyo byambayeho, bansanga mu nzu Ikintu rwose. kiri noneho gukoma ariko iwacu. Akumva akantu agiye kubona, abona intuzi utangiye gupfumura, intuzi umugore arimo acukuramo ku bubingo mu gikuta. Atangira kubona ahantu harabomotse hambere, niba yarazanye amazi, sinzi ikintu yamennyemo. Bariruka. Wa wundi yahise anyanyagira, ariko ikibi abantu ushinzwe umutekano baje kumufata yaranyanyagiye, ariko ahura n'abantu b'irondo. Ay, ay, Aho baramucekeye. ngaho. Matica baraja barahageze, arishajije, banza mwanura ikintu, ati: "Ni wowe sha waruje mu rugo?" Neze wazanye ya njangwe yawe ya Gisagara. Gisagara Zedora iracyatsa, namwe muzatware niyo kurya Gisagara mu gusa. rugo ijye ibafata. Nta nyatiriya nta. Gisagara iriruka, ahubwo keretse ari imbwa, Gisagara iriruka. Oya, ipolisi ntacyo Si zakumarira. nawe cyakumara, uzagura imbwa hatari rero. Ya twa turi muri Bazil Industries, ubwo wari bikomeje kuri gi Tumasentire. Tumugera. Babafitiye abarimu b'impuguke. Abari muri James. Ubwo byaba ari Abari muri Sudani y'Epfo. Iyo mwahuriye hanze, abavandimwe. Bamwakira bisanzwe, ariko apana nk'abafana. Oya, bamwakira. Abakira nk'umunyarwanda, ahubwo uje ubasanga. Hariyo abayovu benshi cyane. James ni ahantu heza ho gukorera carrière ye ku bijyanye n'amafaranga. Ntagenda agerageze. Icyo twamwifuriza si amahirwe masase. Agomba gukora itandukaniro hariya, bakavuga ati hari umukinnyi ukomeye ugaragara ko arusha abandi muri Sudani y'Epfo. Ikipe agiye gukinamo yanakinnyemo umukinnyi w'umunyarwanda Mvuye kuri Emery, murabyibuka. James. Ryari? Emery mvuye kure n'umuzi. Umuzamu. Hagiye anyuze Sudani y'Epfo. Yego, yakiniye muri Jamus. Ryari? Ni Axel Rugangura ubinyandikiye. Akarakara. Ndumva atari byo. Mvuye kure yakinnye cyaba ryari se? Ubwo ngo butapfa kwibagirwa. Yakinnye muri Tusker. Muri Kenya. Avayo agaruka mu Rwanda akina muri Polisi. Avuye muri Tusker. Ubwo reka yarimo twumva. Sudani y'Epfo yakinnye ryari? Kasambunga yarayitoje. James siyo yaje se avuyemo ahubwo. Bamuhaka akazi ka nationale y'abagore, naho yaje avuye. Ni ahantu heza. Ubwo biteganyijwe ko agera muri Sudani ryari kare? Muri South Sudan arahagera ryari kare? Keve arahagera mu masaa 10. Indege iramaze kunyura he? Indege iranyura Etiyopiya. Ethiopia, zose zinyura Ethiopia. Niyo South Sudan. niyo yamujyanye. Zinyura Ethiopia. Harya nta Rwanda yajyayo? Oya, natwe tujyayo twakoresheje Ethiopian. Niyo ijyayo ubanza yonyine. Rwanda yarahagaze, ntiyamenya itakijya. Ntabwo kijya Juba. Ikijya Ko Juba. hari Arakubwira mvuye kure w'Umurundi Emmanuel ahubwo wavuye. Emmanuel uvuye kure. W'umuzamu. Oya. Mbese kambwiye ngo w'umuzamu. Oya, Emmanuel. Wa Murundi wari muri Rayon Umurundi Sport. wo muri Rayon. Niwe uriyo. Tuvuga utari Manu. Ngo mvuye kure mbere cyangwa yayitiranyaga na Manu, ahubwo yamwitiranyije na Manu. Yamutangije na Manu barezi. Reka tunabwire abantu ariko ko ku musozo w'ikiganiro babyibuke neza ko tumaze icyumweru cyose tubateguza, turabaza ibibazo warakurikiye by Masters. Barizi hariyo bande. Tuvuye kuri ba Suwane twatekerezaga beza saa Bavuze ko sita. ataje kubanzamo, aje kurwanira umwanya. Hano mwavuze ko agomba kukibanzamo. Ese ubundi Bibaye ngombwa. ubundi Oya, oya, ubundi ntabanzemo. umuntu ukurikiye APR imyaka myinshi, kuko twari tugeze no muri Rayon. Kariba yayo Mboni zawe ayo matsinda si ubwo urebye bazageramo APR imyaka ryari? myinshi ubona iri kuva aho iri kujya. Iri kuva kujya irimo kuyubaka. Yubaka se ngo ikora iki? Gute ubibona? Projet ni iyi? Icyerekezo niyo cyo kujya mu matsinda. Ukoresheje iki? Ukoresheje aba bakinnyi. Abahe? Aba ba Buduru n'aba bantu bari gusinyisha. Ariko wibuke ngo none se APR ntiyaguze abakinnyi saison irangiye? None se Nasi Kazu, iyi saison ko None ariyo se bari buri mwaka kwitegura. Njye mukurikira kenshi. Izagura, isezerera, igura. Kimwe mu bintu Impamvu igura nagukundiye. isezerera ni uko igura abaguze ntibayibyare umusaruro. Wamize umupira wa Tanzania, uzi evaluation, uzi uburyo aya makipe yagiye azamuka za Yanga na Simba. Zatangiye zigura byanga, ariko ntabwo ucika intege ngo uhite ugaruka ngo muri ya système wahunze. Uragura umwaka wa mbere bikanga, uwa kabiri, uwa gatatu, Ariko se, urugenda. kuki tutari kumwe kandi tuba turi kumwe mu kiganiro? Ngaho mbwira. Uyu munsi ntabwo mu Rwanda, si Tanzania bakinisha abanyamahanga 12. Buriya tuzashyira akabazo kuri APR tuba ko federasiyo yongereye abanyamahanga umubare, ukaba ugishaka ba bugingo, urashaka biki? Kugeza ubu FERWAFA yarahakanye ni batandatu. APR agura abanyamahanga 30 se biki? None se APR uyu munsi, mbere y'uko untega amatwi nyumve, Ndakumva. APR ntirajya ku isonga igura abanyamahanga noneho tubaze ngo yaguze abandi, ariko irabanza igura abanyarwanda. Ntabwo uziyubaka utaguze abanyagihugu na za Simba na Yanga. Ni ngombwa Mudasiri Yahaya ubanzamo umunani azamuye yari yamurekuye, amara igice cya shampiyona adakina, ikipe zose zivuga ati: "Se turafata umukinnyi warekuwe ubundi wamwizera?" Ariko hari umuntu wabwiye mwe kwibeshya ko Mudasiri nubwo azamuye murekuwe ari umuswa, ntibishoboka. Ngo baramurekuye ajya Zanzibar, ni nayo mpamvu abatelefona ngo baramubwiye ngo nagende bazamuhamagara. Iyo atsinze igitego abatelefona, kuko wazamuye yamubwiye ko izamuhamagara arayibura. Yanga iravuga iti: "Ariko nubwo bamurekuye twamusimbuza Faisal, kuko azamuye amutwaye." Kandi koko ahageze aziba icyuho cya Faisal, baramwibagirwa. Bivuze ngo abenegihugu niba ashoboye ashobora kuba yanarekuwe. Bugingo, dushobora kubona Bugingo utandukanye n'uwa Rayon Sport. Njye icyo mvuga Ibyo mwari mubizi? Icyo mvuga Serumogo nabwo afite ibice bibiri, hari Serumogo abakinnyi ushobora kubona uyu munsi ukavuga uti umukinnyi akwiye gukina i Burayi, hari na Serumogo ureba ukavuga uti ni uwa Marine. Kazu, APR yemeye kwandikisha abakinnyi 30 muri saison hano. 35. 35. Na bane. 34. Niba FERWAFA yemera. Njye niho mbirebe ni 34. Ngurira 11 kuva ku muzamu ugere kuri ku mwataka bameze neza, sibyo? Nushaka gufata abandi 19 uzubashyiremo gutya, nitangira amarushanwa uba uvuga muri Champions League Dore ashoboye Abdul kubakinisha. ahagaragara neza rero. Garura iyo foto. Gari iyo foto Abdul ari imbere ya Papure iyo. Urumva Kazu? Iyo niyo foto yigumisha, niyo igaragaza neza mu Kazungu. Defenseur Abdul APR yakuye muri Mukura. Kazungu. Ntabwo Indeshyo ntabwo ye. iramukuramo. Ntabwo iramukuramo, Oya, biramukura. Ariko bari mu biganiro bya nyuma. Njye namwemeye tayari. Umva Kazungu we. Niba agifite umwaka muri Mukura, bawishyure. Nta kibazo, umva icyo ngenda Oya, ni nasabaga umukinnyi Fabien. w'Intare. Ni nizanyo, ndabyumva, ariko Mukura biterwa n'igihe. Ni Oya, uw'Intare. niba ari Intare, ubwo na APR babikoma. Niba ari Intare se hari ibiganiro bihari bindi? Ntabyo nyine ni Si ubwira Mukura ngo dukeneye umukinnyi wacu. Yewe Kazungu, njye icyo navugaga nabwira Fande Deo kandi zikajya yumva ikiganiro cyacu, nagure 11 beza kuva ku muzamu ugere ku 11 babanzamo. 11 beza rero, ibyo uvuga hari ibyo twemera, dushaka, imitima yacu ishaka. Noneho reka mpane ihangane ndangize iki gitekerezo. Noneho abandi 19 uze rwose mu Rwanda, ariko APR tuvuga ngo igiye ihuye n'ikipe igiye gutangira amarushanwa nyafurika. Mu marushanwa nyafurika ntabwo bavuga ngo abanyamahanga bangahe, kubitamo ba 11 bawe bameze neza. Wemera. Wemere, nushaka kurenzaho n'abandi batatu b'ibikoko, uvuge ngo ugenge mbibona muri izi za BAL za APR muri za BAL ni urugero. APR ya BAL n'iya shampiyona biratandukanye. Biratandukanye. APR ya BAL izamo bano ba Omoti, MVP wa Afurika nahoze Karenzi niwe twarebanye umukino Ko biremewe gutira. wa kimwe cya kabiri. Hari ninde watubwiye? Ni Karenzi. Omoti. Omoti bavuga ngo ari mu bakinnyi batatu bakomeye ku mugabane wa Afurika. Yeah, niwe wari meilleur joueur wa BAL y'ubushize. Y'ubushize. Niwe wari Sibyo? umukinnyi mwiza. APR ya BAL iba itandukanye n'iya shampiyona iza guhangana na za REG. None urashaka FC nayo FC igomba iba itandukanye n'ibi bya na ya yindi ikina na Marine, nayo ikina na Marine na za Bugesera. Na za Bugesera. Ku buryo ushyira mu izamu gatondeka, tukavuga ati igiye guhura na Yanga, Yanga irakubitwa hano ni ibindi. Ubundi nicyo cyifu, ariko niba ari Karenzi, niba ari yemewe. Kuko ngiye kumbwira ngo ati APR ya Champions League itandukane n'iya izaba shampiyona. itandukanye n'iya shampiyona, ko bazagira abanyamahanga 10. Bemerewe Umwe gushyiramo gusa. yose. Twatondekanyije abakinnyi dusanga umwe Oya, gusa. ibyo ni ibyo muri Rayon twavugaga. Ibyo ni ibyo muri, ariko njyewe APR ifite Ah, ubushobozi. Lotfi harya? APR ifite ubushobozi yiza kwiyubaka. Nabyitiranyije na bya APR. Uyu Abdul uramutse umujyanye no ku kibuga cya Piramide ariya i Cairo, mbere y'uko anakina umupira abanza akakubitwa n'amatara ya stade bikanamucanga, ntabwo yamenya ibyo ari byo azajya gufatisha ryari kubera. Abdul aje nk'umukinnyi w'umusimbura. Naze bakine mu bindi bya Ugomba shampiyona. kugena mu bivuye. Ariko ntabwo ari Ntimunyobye. Oya, reka nkubwire Rika. Ntabwo APR ishobora kwicara ngo iryame ngo ivuge ngo mfite Clement na Yunusu. Amakipe arimo arabaganiriza, hari amakipe arimo abashaka. Ashobora gushyira ku meza Sibyo. amafaranga nase Ashobora mu ikipe itunguranye. Igatwara Turavuga Clement. ibya Jamus ngo ni ikipe yoroshye n'iki, ariko tukibagirwa ko aba bakinnyi ubwabo nabo bakeneye amafaranga. Amafaranga, ubuzima bwabo nyuma y'umupira bazabaho bati. Nta kibazo. Noneho ni urugero, APR gusubira niba Jamus ishyizeho 200, 200,000 by'amadolari, ese urashaka kumbwira ko Clement yabyanga kubera ko Sudani y'Epfo yoroshye? Clement ejo ntihaza ikipe igashyiraho budget ya 500 ku myaka 2. Bitwaye iki se? Arayanga. Ni byiza, ni iterambere. 500 ni menshi, ukabije. Kazungu niwe ujya ubivuga. Urashaka ashyiraho 200, 200,000 Kazungu by'amadolari. niwe ujya Oya, ubivuga avuga ngo 200 muri APR arayabona. Yego. 200 mu Arayabona. myaka 2. Arayabona. Arayabona. Ese ntahembwa isi bitatu? Agenda avuga recrutement ye Avuga recrutement bamuhaye. gusa. Bamuhaye. Niyo yaba ari Sudani y'Epfo, ntiyaba ngo shampiyona iroroshye. Oya, kandi oya, avuga ati nyuma ya saison nzahava nigira ahandi. Cyane, umupira se ko wanavunika ukarangira. Rwose afande Donat ufashe yubaka APR ikomeye ku mugabane wa APR ni ikipe ya budget. APR si ikipe y'ubucuruzi y'abafana. Urabona Simba na Yanga hari urwego zimaze kugeraho, kwambara uyu munsi amatangazo mu gatuza ni miliyari ngira ngo 6 Cyane. kuri Simba na Yanga, ubwo byarazamutse cyane mu gihe twavuga miliyoni 4 kuri APR. Ziriya ni ikipe ziyubatse mu rwego rukomeye, ruhambaye cyane, ku buryo bashatse ikipe yose bayirukana nyuma ya saison bakagura inshya. Ayo mafaranga arahari Ariko kuko abaterankunga batanga amafaranga dukeneye menshi. kubona touche ya afande Deo nawe. Uyu munsi rero Projet ye. APR ibayeho 100% kuri budget ya leta, ntabwo iragira si ikipe yinjiza amafaranga yayo. Ariko Kazu, Urimo kunyumva neza? Ndi kukumva neza. Buriya rero ishobora gukomera ikarenga urwego rwo kuvuga ngo iragenda kuri Skol gusa. Amafaranga ihabwa na Skol, ishobora gukomera ikagira ahandi hantu ikura amafaranga ku buryo itizera gusa Skol iyatanga itayatanga. Rayon Sport uzasanga ikomeye, ni urugero. Mu gihe APR rero ikigenda ku mafaranga igenerwa, hari aho itarenga. Niyo bavuga ati umwaka ushize. None se ubu abatagiri bo muri APR ntibakeneye, bayikunda, ntibakeneye nabo kuyigura abakinnyi? Ubwo ni ibiki wowe? Eh. Abatagiri. Njyewe rwose batagiri Bande. Bo muri APR se? Bazikunda bo muri APR hari abantu nka ba Kadafi bashyiramo za miliyoni hari bakayigura nk'abakinnyi batatu bakomeye b'ibikonyoza. Kuki tubyibaza hose? N'abandi basanzwe. Biremewe ubundi? Babikoze Si wenda bishobora kuba bitanemewe. Bitemerwa. Wewe uri umuntu abasiniya. APR ntigurishwa, abagore yabo niyo bakunda umupira. Kaho umunyumvire. Se bagura? None se Ah, oya, nase barayigurishije. Ah, ntabwo Eh? Barayigurishije. Kuyigurira Hano abakinnyi. nibo ngo bayigura. Bayigurira Oya, abakinnyi. Ndavuze bayigure, ndavuze abatagiri bafana APR. Niba iyo bije idahari bayikunda, ubu bafite gute bati twe turatanga miliyoni 500? Nabo. Ni amagambo ntayo bafite. Nabo. Ayo bafite ni ayabo yo kubatunga nyine mu mishinga yabo. Nabo. Aha rero ntongeye nkumbura afande Kuko Richard. none Afande Richard yahita agafata icyemezo, agakoresha tushe, ugahita uyibona. Bayigurira Mamadou Sy. Kamubaze ikintu cyoroshye. Aha niho mukuru yazira. Ko wagiye i Kayiro, Mamadou Sy. ko wagiye i Kayiro, abantu ba APR tishyuriye, bishyuriye ni bangahe? APR tishyuriye bani nka 15 biyishyuriye bose. Ahubwo APR se abari kuri, erega APR liste ijya muri MINADEF ikemezwa na Iyo PS. mbwira ngo abo bakire ba APR, APR idasohokana, batayiherekeza aho yagiye. Karenzi, twagiye muri Mali, ndabyibuka. Abantu baherekeza APR barazwi, ni abantu bakeya, ni Papa Julio, ni Ndera, ba bandi bavuga ngo bahoraho baherekeza Bazwi. APR. Papa Julia ayihorayo. Ah, Papa Kuko Julio ari umukire cyane. ni ba Rukaka, ariko rimwe na rimwe Rimwe na rimwe nabo, Rukaka nawe. Si Dar es Salaam yagiye ngira ngo? Kuri Simba. Kuko nta hantu APR yajya kure ngo ajya Ntabwo yagiye Misiri. Kareka mu Misiri ntabwo yahagiye. Ubwo ni Papa Julio. Niwe uzwi. Niwe muntu nzi. Aha none se Abandi nabo ba Kadafi baza B'amagambo bahangaha nyine, ni ubuyobozi bafana buhari, b'Inyamirambo. Ubuyobozi bwahinduka Ukababura. ukababura. Aha. Kubabwira. Ni Kadafi twajyanye muri Togo. Ariko se wowe wajyanaga na Urugero. Kadafi muri Togo muri za 2006? Kuko hari abakinnyi ngo yazana, nabyo tubisobanure neza. Noneho Kadafi ko yabuze se nyuma y'icyo gihe? Nese Kadafi se wazanye zino mpanga ubundi? Yaje kujya Ryari se? Siwe. Niba ariko ryari 2007. Bakabange. Ko njye kurega 2014. Bambuye utwite, dukeneye tushe ko ati byibuze biremewe ubundi ko abatajiri bavuga ati miliyoni 300 Yagarutse. haradushyize. Abanyamahanga bagarutse. Agarutse nyuma y'abanyamahanga bagarutse. Nyereka, none se Nyuma y'imyaka 17. Umupira wongeye kuva None ibinga se ryari? ubwo turavuga ngo ni umukire wa APR? Ko muri gusaba ko abanyamahanga Yabonetse, yabuze, yabonetse. Ahubwo ari uwitwa Papita Bura. Papita, aha, Papita. Papita Bura we, Nubwo abanyamahanga atagenda, bagenda ariko yarahagumye. Ahora aho ngaho. Tujya muri Togo twarajyanye yishyuriye n'icyo gihe cy'aba Papita Bura rwose. Ariko niba umbwira ngo nyuma y'icyo gihe, nyuma y'imyaka cumi na, nibwo Kadafi agarutse, wese waba ngo ni umukire w'ikipe? Ariko nyine Uyobora ikipe arimo Richard ari inshuti ye, uzamubona. Niba ashyiraho Karenzi ntuzamubona. Igitekerezo nari ntanze, igihe igitekerezo nari ntanze ntabwo Ariko cyumvise neza. Papita Bura uzajya uwo ari we wese Ndavuze ngo arahari. Nta buryo APR Erega, Julius ntabwo muri kumva Ubwo igitekerezo rero cy'utanga. abafana Karenzi avuze, hari abafana dufite b'i Kigali Hari bashyushye amagambo hano i Kigali. Oya. Boroshye gatoya. Yego. Twagiye muri Mali, nta muntu n'umwe twajyanye. Bamako. Umunyarwanda twakiriye i Bamako aravuga ati ko viza hano ibonekera ku kibuga cy'indege, ni gute APR ikipe y'ikigugu iza yonyine Nta mufana n'umwe? Nta mufana n'umwe ifite? Ibyo bintu bisobanura ute? Fan Abo club. bakire se baba bagiye he? Fan club zabo Bananirwa bigabanya kwishyura bate? tike. Yewe. Marehemu wa Uwuhe? Mugabo wapfuye w'Umudage. Uyu wa Uyu wari ufite hoteli. Oya, ntuza. Lagarette. Lagarette. Niwe wenyine. Mike. Mike Lagarette. Wadusanzeyo. Nyakwigendera. Ahantu APR yajyaga hose yabaga itike yihari. Uwo niwe muntu nakwemera uvuga ngo uyu muntu wakakunda ikipe, afite n'ubushobozi. Ariko aba bakire tuvuga badaherekeza ikipe, bakwiye gukodesha indege yabo ubwabo yabo bakayuzura, Rwanda Air, bakavuga ati uzatujyana aha n'aha, sibyo kare? Abo bantu badahereza ikipe bagura abakinnyi. Njyewe icyo navugaga, igitekerezo nari ntanze, Kazungu, ndanivuze ngo Wibaza igisubizo kirahari, wivuga ngo APR yabyemera yabyanga itese wowe waguze. Reka tusabe abatajiri Mwatangije amafaranga mugura miliyoni 300 hariya. APR yanze. Nanjye nicyo ndivuga. Aha. Nanjye nicyo Muyabyanga, nta mafaranga bafite. Kuki ushaka kutuvugisha amagambo? Nayo. Nayo bafite ayo kwirigara, Umva nkubwire. ayo mu bubari bicaye kuri kontwari. Uyu munsi ku bwenge bwawe, abafana bateranyije abo ba Kadafi uvuga, bagura haraneye okero 200,000 by'amadolari. Nyine neza. APR yamwanga, urumva se bishoboka? Biremewe se? Nicyo nabazaga. Biremewe se? Mamadou Sy yaguzwe nande? Karenzi, biremewe? Mamadou Sy ntiyaguzwe n'umuntu, yaguzwe na Ubuse APR. bitemewe ubushize. Guzwe Kuki na boss mwenyewe. Uretse urabaza icyo uzi nka mwarimu. None se ni kuki? None se niba yaguze Mamadusi, Ni kuki yaha? yaguze araniwe kero. Nanjye nicyo nabaza. Wowe urabaza ngo biremewe kandi uvuze uti yaguze Kubera ko komite yahindutse, wenda bishobora kuba. Wowe nta kibazo gihari. Nta kibazo Niyo mpamvu gihari. urugero ngo niba Kadafi aguze araniwe kero, yamugura wenyine, yateranya n'abandi, Peter Bura bakavuga ati wenda Murindwa urugero, bakavuga ati turashaka mutereke hariya. Araniwe kero. Araniwe kero hariya. Urumva APR yamwanga? Ahubwo wamugane, reka njye nihera ubutumwa. Bafite hano abakiriya b'amagambo, nta mafaranga bafite. Reka tubwire batagire niba APR nta Niba nta mafaranga bafite se, basi baherekeza ikipe. Si ukuvuga ngo ntibayafite, barayafite nibyo, ariko bagura abakinnyi ntayo bafite. Njye nibyo ngiye kwibwira abo batagira Ayabo, bakunze APR. y'imishinga yabo, Niba APR arayafite. nta mafaranga Ariko ifite yo kugura abakinnyi, bajya ariko gukina. Ayagurira abakinnyi ikipe yabo Abaherwe ba bakunda, APR bashyize amafaranga. Ntayo bafite. Ni nayo mpamvu APR wabyumva, ibyo yavuga byose twabyumva. APR igendera ku mafaranga yagenewe ya budget, niba bayihaye menshi bishoboka. Niyo mpamvu navuze ngo mushyire mu bwenge bwacu busanzwe. APR yahaye amafaranga menshi isazi ishize, wenda uwayabahaye, wayasinyiye, umunyamabanga wa MINADEF, wenda nta mupira azi, ni urugero. Si ikintu cyoroshye nahise unyumva. None uyu mwaka uramubwira ngo natanga andi mafaranga gute? Ni nacyo kintu Kandi babajije bamubwiye ko ubushize. amafaranga yatanze Bambwira bati basohoye miliyari, ati n'uyu mwaka byashoboka. Bamubwiye ko wasinyishije imyaka ibiri ibiri, abandi itatu. None se uyu mwaka uramwaka amafaranga yize menshi? Ahubwo we akeneye Azayaguha, kubaza ngo ariko atari menshi, kuko abo waguze umwaka ushize ni benshi kandi basinye imyaka Bahombye. basinye imyaka ibiri itatu, sibyo? Ariko ibyo simbyemera, niba atazi iby'umupira, ni urugero. Inde? Hari abawuzi bakwiye kumusobanurira. Inde se? Sibyo? Aravuga ati PS, niba wenda iby'umupira atabikurikira, Niwe ntanze urugero. akaba yatanze amafaranga ubushize, ubu uramusaba andi ntacyo wagezeho. Reka Nibyo mubwire. navugaga kare. None se APR basket ikoresha ikinnye angahe? Saison enye cyangwa eshatu. Kandi buri mwaka iramena. Kandi iramena pa. Iramena, ubu nibwo bwa mbere igeze kimwe Si cya ibyo ndi kabiri. kubabwira. Sibyo? Kubera ko yiyubatse. Kandi umwaka utaha izongera Izaba ikomeye kurusha. Izarushaho gukomera, kuko noneho izana finale zizabera mu Rwanda. Ahubwo Sibyo? ahubwo duha urugero rwiza. None se si PS? Ingingo ikoreshwa kuri APR basket yubaka ari urutare, buri mwaka igakomera kurusha. Cyane. Kuki idakoresha? Ushize yaviriyemo kure, irakomeza, irakukuza. Aho ngaho ndatsinzwe. Igeze Aho ndemera. Zose ni APR. Cyane. Zose ziri kuri Biterwa na MINADEF, projet. Minisiteri y'Ingabo. None imwe ko ikomeye, indi ikaba yoroshye. Head of the project aho ngaho niho hari. Twavugaga hano, umuntu yarambwira ati muravuga ibintu mutazi. Rikari yaradutsinze. Umuntu yarambwira ati muzi imodoka abakinnyi ba basket bagendamo? Ntabwo muri basket urajyana None se mbese. Twaba turibeshye ngo ni 12. Uzi Wenda ko budget yayo uzi ko ni 12 gusa. abari mu Ariko baza budget y'abagenda ku mwaka. Basket Ni benshi ntibaho. cyane. Ntibaho, ntiwagera. Abantu baba bati mwe kwibeshya ngo abakinnyi ngo ni 30, nubwo ari 30, bariya ni bake beza. Banshobozwa na bantore, ntawe bahembwa na Ubuzima babayemo za miliyoni n'uburwayi. 10 mu banyarwanda. Oya, reba nka ba Adonis. Adonis ni mu 13 Ikipe ijya by'idolari. kwitegura imikino ya gishuti Tunisia ni indege privé. Indege privé ikamanuka, bagiye Katari, bakubwira ko amamiliyoni yaramenetse. Kandi bakoreye akatari, bamara ibyumweru 2. Oya, noneho amakuru mfite zitaha ya bare Niba zari zirindwi Ashaka kwitwara. Nibabona itike, kubera ko finale zizabera i Kigali. Zizabera i Kigali noneho. Umwiza wese. Baranamena. Muri Afurika. Umwiza. Baranamena none. Umwiza. None mwebwe bari gushaka ngo Abduru Bakubwiye ko Ba APR. bakubwiye ko budget ari angahe y'iriya kipe mu Bamwe mwaka? bankubise miliyari 8. Mu mwaka. None se Rukazu, umva urugero rworoshye. Oya, oya. Umva urugero rworoshye. Amafaranga yigendaho ni menshi. Oya, ntibishoboka. Njye barambwiye ngo kuri uyu nguyu wenyine none iyo moti ibi 100,000 by'idolari byaragiye agiye gukina finals. 150,000 Finals. kare. Agiye muri Afurika y'Epfo icyumweru kimwe, 100,000 bati Ni ngwino. ibyumweru 2. 100,000 by'idolari ni miliyoni 140 ingahe? Umukinnyi umwe Oya, ugiye oya, gufasha. Ntabwo yahawe 100, ni 75,000 ibyumweru 2. Baza neza, 100,000 birageramo. Reka twemerere 75. 100 yahawe. Ibyumweru 2, miliyoni APR iri kuri miliyoni 120 z'abanyarwanda. Ariko, Uwitwa Ndoye ashobora kuba ariwe wahawe miliyoni 100,000 ku mezi 2. Murakoze. None uwo moti 100,000, imikino ya nyuma bamuvanye mu Bushinwa, mugabo bati ngwino udufashe, turashaka bare. Abakinnyi babiri ba APR bashobora gutwara miliyoni 300 ba basket, 250 ari babiri, kandi noneho ukongera ukamena n'undi mwaka ukazana abakomeye kurushaho. Iya APR ya FC. Muri kuvuga ngo Harabura iki? Ngiye kuzana Nihagararira amakuru. umushinga. Oya. Ngizane ngo bura muri Haji na Bugingo rega nabo simbemera. Hari umuntu uvugira iya basiketi, Zose si hakaba ikipe. uvugira iy'umupira. Zose ni APR na mi Patriotic. Ariko Zose ziri ziri muri under ya APR, ariko abahedinze uwo mushinga baratandukanye. None se N'abaza guhagararira icyo gikorwa, niba APR basket iri muri BAL, ikubwira uti ubutaha twatsindiwe ku mukino wa mbere, wa kabiri, biki, tugeze 1/2, ukomeza uvuga ngo reka dushore. Ubushize bari bakuwe Mbere yo batanageze kugera mu mu kimwe cya matsinda. kabiri, Nta nubwo bageze muri finale. Bari Senegal. Imikino ya nyuma twakiriye nta kipe yari ihari. Erega réalité ni imwe: niba urota amatsinda uri APR, Urashora. Nibyo nsobanura. Kora uvuga ngo investment. Nibyo bisobanura na Isa. Kubera ko wakoresheje, tuvuge, 600,000 by'amadolari ugura abakinnyi, ubwo warahombye, ucitse intege. Ayo ni amafaranga Simba igura abakinnyi babiri. Cyane. 300, 300. None Urumva? aho yaguzwa ngahe? 300, Kandi 300. bacika intege, next Babiri. season barakomeza. Bakaza umwe agahomba, bagahita bamusimbuza bakagura undi. Hari abafropinga Fazari. Yes, bakazana abandi. Ntucike intege, urushaho kongeramo imbaraga iyo ushaka kugera kuri ibyo. Umupira w'amaguru nuko wubakitse. Cyane rwose. None ahubwo aho contraire urasubira inyuma, urajya muri Mukura, kuko abo spendinze 30,000, 50,000, abavuye Nigeria, abavuye Burkina Faso, abavuye Uganda, ubonye ko bihombye, utereka nsubire ku Banyarwanda. Musubiye kuri ba Icyo Haji Isa kweli. avuze, twamubwiraga iyo basiketi yashyizwemo imbaraga kugira ngo igere muri 1/2. Yashyizwemo Umwaka amafaranga. ushize Nyinshi. yatsindiwe Senegal. Ivamo induru. Ntabwo yageze mu mikino yanjye. Ikubitiro, ariko Uyu mwaka byagenze gute? ntibacike intege. Ntabwo uzambwira ngo APR kutarajya mu matsinda Ngo urashaka ngo kuko itsindirwa aho Ubugingo nawe ngo Ngo Abanyarwanda beza. Piramide, ukomeza ari ujya mu matsinda. Bishoboka. None se waba ikipe iviramo kure? Urahura n'Al Ahly ivuye mu gikombe cy'isi. Ntiyashize saison 2 APR itangiye kugura abanyamahanga? Yewe. Saison ya mbere abanyamahanga yaguze bose hamwe ntabwo bageze 200,000. Saison ya mbere? Bose. 200 gusa. Magana uko ari abiri. batanu. Nibwo haje kuri ba Mbawoma, nibwo haje kuri ba Pamu. Ntabwo Abasongwe. bageze 200,000. I saison ya kabiri barengeje 600. Urumva, saison yakurikiyeho ngira ngo ni 650. 600. By'idolari. Urumva? Ko umuntu yambwiye ngo ni miliyoni ya dolari. Ariko miliyoni ya Oya, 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 oya. Wabibaze se? 650. Wabibaze? N'ayo mafaranga. Niyo washyiramo Abanyarwanda. Niyo nuri Miliyoni ya dolari, cyakora miliyari y'amanyarwanda irashoboka. Ari mu manyarwanda, ariko wishyira mu madolari wita ugereranya n'ahandi uko bigenda. Uyu munsi turi kuvuga ko Azam yonyine APR yakuyemo iba yakoresheje muri saison angahe yo kurecruita? Irifira mu myumvire yayo, ariko ibijyanye n'amafaranga ni nka leta. Ibijyanye n'amafaranga babayeho Amafaranga. Ubwayo. ntabwo bacika intege. Amafaranga. Si uruganda, si ifarini, si hoteli, si amapisine, ibintu byose barafite. Azam, izina Azam, company ya Azam ifite inganda z'amafarini ibihugu 9. Ipfira mwize ubivuze neza. Inganda urabona ruri hano, niko ruri Burundi, niko ruri Malawi, niko ruri Mozambique, mpaka Afurika y'Epfo. Cyane. Oya, Azam. barabisa, Niyo mpamvu ngo amafaranga ni nka leta. Bo ngo amafaranga yo barayafite, ni imyumvire nicyo kibazo. APR rero Imyumvire uyu munsi ntumbwiye ko wari uri gushaka umukinnyi mwiza wa Ghana, ushaka umudefanseri mwiza wa Senegal, undi mwaka ngo biranze, ngo uhite usubira gushaka Ugiye muri Mukura, Mukura, ishimwe ugiye Abdul. gushaka Serumogo warangiye muri Rayon, ngo Yewe na Bugingo Hakim, ariko ntabwo ari urwego rwa APR. Ndakubwiye ngo N'uwo Haji abundi azakinaye. Wenda ahantu nakumva Shampiyona. Fandede ashobora kuba wenda hari ahandi akura amabwiriza, akaba ariwo murongo wa ekipe, nawe nta kindi kintu yarenzaho, ari command and order, bigahita birangiriraho. Ariko niba abakunzi ba APR nk'ibyo mukomojeho, njye ndibwira abatajiri, niba nta mafaranga bafite, abantu nka ba Kadafi Aya n'abandi ni amagambo mbabarira. bashyire miliyoni nka 800 hariya. Ntibave mu magambo. Abo ngabo Barayafite. Kuyivuga no kuyikritika. Barayafite. Ahubwo buriya Basi- ni bya bintu ngo kubivuga siko kubikora. Ariko abo nta nubwo bakwiriye kubaza APR, abo ni ukuyibwira ngo mwitegure tujye abakinnyi. Cyane. Twebwe nk'abakunzi ba APR. Genda guha urugero rworoshye, wijya kure ku bakinnyi tutazi. Yego. Abakinnyi bose ba Uganda bakina ikipe y'igihugu, Alan Okello. inyenyeri ni imwe. Allan Okello wenyine. Ni nk'uko Gatete Jimmy yari ameze, haza abava i Burayi bamanamana bande, ukomeye ni umwe akina muri APR, Jimmy Gatete. Uganda umukinnyi ukomeye ni umwe, ni Alan Okello. Nta wundi. Niyo abacuruzi muri buteranye amafaranga, mugahamagara umucuruzi mugenzi wanyu murindwa: "Turashaka umwataka wawe witwa Alan Okello." Bitwaye iki? "Ukeneye angahe?" "Ngaya." APR yanze Alan Okello. Afite ama offre ngo akomeye cyane muri za Misiri na hehe. Ariko APR bayishyura. None se ukuvuga ko abakunzi bayo bafite amafaranga? Ariko abo Nemera bacuruzi ko APR Oya, nta mukinnyi abo bacuruzi itabura. nibanagura umukinnyi azaba ari Mamadou Sy wa Mauritania. Ariko Bose bagerageje babuze. Nibanamugura uzumva babuze umukinnyi ngo wa Zambia mu ikipe nk'iya munani. Niba bagura umukinnyi, basa n'abakinnyi bakomeye. Bakomeye, ndabyemera rwose. Zambia Nta uyu kibazo. ari muri Zesco, arakomeye. Tugere muri Uyu nguyu avuye mu kiba runaka, arakomeye, witoragura ubonetse wese. Reka.